radiyo ubwiyunge. Uyu munsi turi tariki ya 27 z'ukwezi kwa mbere muri uyu mwaka wa 2021, muri kumwe nanjye Chantal Mutega muri studio za radiyo ubwiyunge, muri kumwe kandi na Felicien Hategekimana, dusanzwe dufatanya ibiganiro kuri radiyo ubwiyunge. Nsuhuje abakuri tekinike badufasha kugeza ikiganiro ku bakunzi bacu, ngasuhuza abanyarwanda bose muri rusange, ngasuhuza umutumirwa wacu, umutumirwa w'imena, nkasaba Felicien kumuha ikaze kuri radiyo ubwiyunge. Felicien, ijambo ni ryawe. Ndagushuje Madamu Chantal Mutega, ndasuhuza abakunzi ba radiyo ubwiyunge, ndasuhuza abakunzi ba FRN. Twatangira duha umutumirwa wacu ikaze kuri radiyo televiziyo ubwiyunge. Suriyetona Irambona Steven Tambura, watangira wibwira abakunzi ba radiyo ubwiyunge ndetse n'abakunzi ba FRN, ugasuhuza n'abanyarwanda muri rusange. Murakoze cyane. Nitwa Suriyetona Irambona Steven Tambura, abandi umuvugizi wungirije w'ingabo za FRN Ntarumikwa kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2020. Reka mbonereho rero mfata umwanya nk'uyu nguyu mbashimire abanyamakuru ba radiyo televiziyo ubwiyunge, Bwana Hategekimana Felicien na Chantal Mutega ndetse n'abo mufatanyije bari ku buhanga bw'ibyuma. Ndashimira kandi abayobozi bacu bose n'abadukurikiye bose muri iki kiganiro, kandi mboneyeho umwanya wo kubifuriza umwaka mwiza wa 2021, mwifuriza by'umwihariko kandi ku buryo bukomeye Intarumikwa aho ziri hose. Mukomere, muhorane ubutwari, twese hamwe tubifashijwemo n'Imana tuzatsinda. Murakoze. Ndagushimiye Suriyetona Irambona Steven Tambura. Nkakubaza nti, uhereye ku byabaye nko kuri Major Callixte Sankara, bikaba ku muvugizi wa FRN wungirije Kapiteni Rebero, bikaba kuri Nsengimana Heremani, wowe uyu munsi nta bwoba biguteye kuba umuvugizi wungirije wa FRN? Wagira icyo ubibwiraho abanyarwanda? Murakoze kumbaza iki kibazo, gusa igisubizo kiroroshye. Ubuzima umuntu yavutse nta kindi abategereje usibye urupfu, kandi niyo nzira ya twese. Gusa habiranyuranye. Kumva watekereza ko kuba umuvugizi wungirije ingabo za FRN Ntarumikwa nko kwiyahura, siko mbibona. Aba bose nibyo barahanyuze biba bikuriho, kandi inzira y'umuntu siyo yundi. Ariko nk'umuntu usenya, nongera ngo nk'umuntu usenya, ntiyavuga ko iyi ntebe kwicara ari ukwiyahura. Ibyo barashimuswe n'umwanzi. Bya Major Callixte Sankara byose nabigarukaho, ko birazwi ko yagurishije. Ku bandi ni ibisanzwe. Ku rugamba habaho gupfa cyangwa gufatwa n'umwanzi. Ibi byose ujya ku rugamba ubyiteguye ku mpande zombi. Nongereho ngo ujya ku rugamba ubyiteguye ku mpande zombi. Ingamba nzanye rero ntago zinyuranye n'iz'abandi bari bafite. Ni ukurwanira kubohora u Rwanda n'abanyarwanda, no kuvuga ibikorwa byacu nka FRN, nubwo nabyo ubwabyo byivugira. Gusa bisaba kubisobanurira abanyarwanda n'abakunda FRN Ntarumikwa bose, kugira ngo bumve neza icyo duharanira, ko hari isura duhanganya dusiga itari nziza. Ibinyoma byo byose bigomba kujya ahagaragara, abanyarwanda bakava mu mwijima bashyizwemo n'agatsiko ka FPR kari ku butegetsi. Nta kuvuga ngo no kwiyahura, siko mbibona. Ndi umuvugizi wungirije ingabo za FRN nibyo, ariko ndi n'umusirikare. Nongera ngo ndi n'umusirikare. Abo duhanganye barabizi, badutwaje urupfu tubatwaje urundi. Uzatanga undi azarumuha. Ntabwo rero binteye rwose. Uzatanga undi azarumuha. Niba rumpa mbere nzacaho, ariko nanjye nimba tanga nzarubaha. Mpamvu uvuga ngo ntabwo wabinteye. Turagushimiye Irambona Steven. Amakuru atugeraho tubona yerekana ko kuva ku itariki ya mbere y'ukwa 12 muhanganye n'iza Kagame, RDF cyangwa DMI. Watunyuriramo muri makeya uko bihagaze, ku rugamba rwifashe, koko amakuru tubona ukatumara amatsiko uko byifashe aho ngaho n'uburyo muhanganye n'izo ngabo za RDF? Yego, niko bimeze. Kuva kuri tariki isasu ntirivaho. Wenda abaturi ishyamba rya Nyungwe babaga bo kubihamya. Nubwo rero Kigali ucikarumira ntivuge, ariko imirwano ni buri munsi. Muri make rero no kuvuga ngo igitero cyagabwe kuri RDF Inkotanyi ku wa mbere tariki ya 28 Ukuboza 2020 cyabaye igitero cya kane RDF igabweho na FRN Ntarumikwa mu kwezi ko Ukuboza 2020. Uvuga ko ibitero bine FRN yagabye mu cyahoze ari Cyangugu na Gikongo, byose ni ibitero bine muri uko kwezi ko Ukuboza 2020, byose ibigaba mu cyahoze ari Cyangugu na Gikongo. Muri ibyo bitero rero harimo icyabaye tariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 2020 saa 2 z'umugoroba ibweyeye ku birindiro bya RDF birahitwa Kubatwa, aricyo cyahitanye Liyetona Nshuti Orutega wa RDF na bagenzi be. Uyu yanababaje cyane abaturage cyane kubera ko bamukundaga, ndetse FRN ifata bimwe mu bikoresho bya gisirikare bya RDF. Umunsi umwe gusa rero, ni ukuvuga tariki ya 3 z'ukwa 12 2020 saa 10 z'amanywa, FRN yongeye kugaba ikindi gitero muri ako gace, n'ubundi inkotanyi ziriruka
ingabo za FRN zageze mu birindiro zisanga inkotanyi zirutse n'ibikoresho. Ku itariki ya 16 z'ukwa 12 ingabo za FRN zagabye igitero gikomeye ku birindiro bya RDF biri mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyaruguru mu murenge wa Nyabimata mu kagari ka Samiyonga. Ku birindiro biri ahitwa Manyove ahahise hagwa abasirikare barindwi ba RDF, abandi barakomereka. Nyuma y'imirwano indege yo mu rwego rwa helikopteri yahisiza gutwara inkomere n'imirambo. Ibi byo n'abaturage babiguhamiriza. Kugeza uyu bitero byose uko ari bine byose byagabwe na FRN mu kwezi k'Ukuboza ibigaba ku nkotanyi, bikaba byarahitanye abasirikare barenga 16 ba RDF inkotanyi, barimo n'uriya Liyetona Ortega waguye mu murenge wa Bweyeye nakubwiraga hejuru. Liyetona Irambona Steven Tambula, mu rwego rwo kujijisha no guheza abanyarwanda mu mwijima, ibinyamakuru bikorera i Kigali byabanje kuvuga ko mwatewe mugasenyerwa n'abarundi. Mu by'ukuri mubanye mute n'abarundi, dore ko urebye Ikibira na Nyungwe ari ishyamba rimwe? Ese koko mujya mukozanyaho? Ijambo ni ryawe. Munyihangane mwe abanyamakuru mwe kuba mbanje guseka, kuko hari aho wumva ibintu ukagwa mu kantu ugaseka, ese bivanze no kumirwa. Igisubizo nguha kiraza gisa nk'ikibazo. Twebwe turwanya ubutegetsi bw'agatsiko ka FPR inkotanyi bwa Kigali mu Rwanda. Ikindi tuba mu Rwanda nk'ishyamba rya Nyungwe ryo mu Rwanda. Ntituri Burundi, ntituri abarundi. None abarundi twaba dupfiki, ntitubashaka gakondo yacu iri mu Rwanda. Twe turayizi, icyo turwanira turakizi, turwana n'abanyarwanda, duharanira uburenganzira bw'abanyarwanda, nta kindi. None i Burundi hari umunani tubafite. Ubajije Evariste Ndayishimiye perezida aratuza. Ese niba afite n'abamurwanya harimo FRN? Ibyo rero ni ibinyoma byambaye ubusa, nabo ntibanatuziye. Birabivugwa n'ibinyamakuru bya Kigali ni ukujijisha kugira ngo abarundi batava babaza Kagame aho niyo mbarari, kuko abitswe na Kigali birazwe kuva yakora kudeta igapfa muri 2015. Barabajisha rero kugira ngo nibavuga ngo muduhe General Niyombare nabo bavuge ngo muduhe FRN, badafite batazi nahiba. Kandi siko biri. Twe turi mu Rwanda, nongereho turi mu Rwanda. Inkotanyi zo zirabizi duhorana buri munota. Gusa abanyamakuru mu Rwanda ndabumva, nawe niko wavuga kugira ngo FPR takwirenza. Hitamo kwirengagiza ukuri kandi ukuzi. Banyarwandakazi banyarwanda, nabibutsaga ko tukiri kumwe na Liyetona Irambona Steven Tambula, umuvugizi wungirije w'ingabo za FRN intarumikwa. Bwana Steven Tambula, abanyarwanda bamenyera ubutwari bwa FRN kuko igihe cyose ihagurukanye za Kagame zirakubitika. Ese mwabwira iki abasirikare ba RDF? Ijambo ni ryawe. Twebwe FRN ntabwo twashimishwa no kwica abasirikare ba RDF, ko tuzi neza ko ari abavandimwe. Ni bene wacu, turwana nabo, turabazi. Iyo turwana nabo ku rugamba, iyo turi kurasana hari amagambo duterana rwose kumva ko abarwana ari abavandimwe. Harimo ababyara, barumuna bacu, akuru bacu. Turwana nabo kuko bashyigikiye urenganya abanyarwanda, bakabuza abanyarwanda kuba mu gihugu cyabo. N'amabi ya FPR kandi turayazi, nibyo turwanya. Naho ubundi n'ibitandukanye nabyo ni abavandimwe, tuzabana mu Rwanda rwa twese, rutari u Rwanda rw'umuntu umwe cyangwa rw'agatsiko. Kandi urabizi abantu barwana ntibabura bapfa. Ntidushimishwa rero no kubica, ahubwo dushaka nibura ko bemera tukumvikana. Ibyo yadushimisha kurushaho, kuko ubuzima tubaye bishyanga nubwo abacu babayeho mu Rwanda kubera igitugu n'ubugome bundi bwa FPR, twabyemera, tugomba kuburwanya. Gusa uwumva ashaka kwitandukanya n'ubwo bugome n'igitugu cya FPR azaza twifatanye, imiryango irafunguye. Abaza buri munsi bo barabizi, nabo rero n'ibitandukanye n'ibyo byose bazazana ikarimo. Liyetona Irambona Steven Tambula, mbese muzatenda intambwe ryari ngo ikibatsi cya FRN gitange umucyo mu gihugu hose, maze uko abanyarwanda bategereje utahe? Amateka kuri iki kibazo cyo numva nk'umuvugizi kitandeba, bifite ababishinzwe kandi twe dufite uko dukorana. Gwenda wazabaza abashinzwe ingabo na gahunda zazo, ariko duteganya gutera intambwe irushijeho cyane tubifashijwemo n'inkunga igaragara y'abanyarwanda bababaye. Numva aricyo nakubwira. Liyetona Irambona Steven Tambula, nongeye kugushimira byimazeyo ko wanafashe aka kanya ukaza kuri radiyo Ubwiyunge ukaganiriza abakunzi bacu, ukaganiriza abakunzi ba CNRD FRN, ukabibwira, ukaba bagejeho n'ijambo ribahumuriza. Dusoza nagira ngo ufate umunota umwe ugira icyo ubwira abanyarwanda bose badukurikiye, abakunzi bacu bose, ariko mfite n'akabazo k'amatsiko ugasozerezeho. Ese mwiteguye mute kwakira abaturage bazabahungiraho ndetse n'abazitandukanya n'iza Kagame
umunsi baje kwifatanya namwe ariko bakaza ari gihirire. Ijambo ni ryawe Bwana Irambona Steven Tambula. Kwakira abaturage rero nta gishya kuko n'ubu turabakira ni ibisanzwe, gusa nyine usibye ko aho wongeyemo kwenda bazaba baje ari igiriri, ariko n'ubundi ni ibintu twiteguye, nibyo dusaza twikorera, n'ubundi tubakira neza n'urugwiro. Abandi nabo nibazi ingufu zabo ziyongera ku zacu, bidatinze rwose abanyarwanda barongera bidagadura muri gakondo yabo kandi umutekano wabo nta kibazo. Ikindi ntitwakira umuntu nk'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa nk'umutwe, twakira umunyarwanda wese utugana ahunze ingoma mbi. So kuvuga ko twirengagije ko ubwoko buriho, ubwoko burahari rwose. Twebwe gusa kurari rwacu nka FRN ntarumikwa ndetse ari nayo mahame ya CNL, twebwe byose byo tureba, usibye ubunyarwanda ari nabwo buduhuje. Naho abasirikare ba RDF rero cyane ababwira nuko barebera kuba twakire cyangwa bazabaganirize, babwira uko bakiriwe muri CNL DFRN, kuko niho bazamenya ukuri, kandi n'abandi tuzabakira neza, dufatanye guhindura igihugu cyacu kiba igihugu cyiza kibone kandi umunyarwanda wese yibonamo. Nkaba nasoza rero abanyamakuru ba radio televiziyo Ubwiyunge, mbashimira cyane kuba mwanyemereye kugira ikiganiro namwe, kandi nkomeza gushimira abayobozi bacu, nkangurira abanyarwanda bose ariko cyane kwifatanya no gushyigikira FRN kugira ngo dusezerere vuba ingoma y'igitugu ya FPR Inkotanyi ishaka kumarira abanyarwanda ku icumu. Ndabashimiye rero cyane, mugira ibihe byiza, ndetse n'abadukurikiye bose murakoze. Bakunzi ba radio Ubwiyunge, turashimira umutumirwa wacu, umutumirwa w'Imena waje kugira ngo atuganirize kuri uyu munsi. Banyarwandakazi, nk'uko ari umuvugizi w'ingabo wungirije w'ingabo za FRN, mwumvaga ibyo twamubazaga, ariko hari byinshi bikenewe. Murabona ko abanyarwanda bahejejwe icyanga, abanyarwanda babujijwe uburenganzira kandi babuzwa n'ingoma yagombye kubarebera ya Perezida Paul Kagame. Nta kindi kibitera, kubera ko bafashe ubutegetsi bagakoresha iterabwoba ku banyarwanda, ubwicanyi, ubugizi bwa nabi, guhohotera rubanda, bigatuma rero badashaka kurekura cyangwa badashaka kumvikana n'abanyarwanda bose muri rusange, kugira ngo batinya ko bababaza ibibi bakorera abanyarwanda cyangwa ibibi bakoreye abanyarwanda. Igihe kirageze rero ko tubwira abanyarwanda ko bagomba kwitandukanya n'ikibi, n'ingoma y'agatsiko, ingoma y'abicanyi, noneho twese tukarebera hamwe icyakubaka igihugu cyacu, tukarebera hamwe icyazanira umunyarwanda icyizere. Ibyo biri mu nshingano zacu nk'abanyarwanda. Rero narangiza mbabwira nti mukomeze mwifatanye n'abandi mu guharanira ubwisanzure, mu kwanga ikibi. Buri wese inkunga ye irakenewe, umusanzu we urakenewe, ibitekerezo bye birakenewe kugira ngo byubake ejo hazaza heza nk'abanyarwanda. Twongeye kubasezeraho tubabwira ngo mugire amahoro y'Imana, kandi buri wese kuko nabivuze akomeze gutekereza icyo agomba gukora kugira ngo yubake ibyiza by'ejo hazaza bizamugirira akamaro, bikagirira akamaro nabe. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.